Bakristo bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Nk'uko bisanzwe murasuhuzwa na Padiri Florent UWIMANA, umupadiri wa diyosezi ya Ruhengeri. Muri kano kanya rero nyarukiye mu gasantere ka Pari, agasantere gaherereye muri santarari ya Ruhanga. Iyo santarari akaba ari imwe mu masantarari agize paruwasi ya Mwange. Paruwasi ya Mwange nayo akaba ari imwe mu maparuwasi agize diyosezi ya Ruhengeri. Muri Kiliziya Gatolika y'u Rwanda hari inkuru nziza kandi ishimishije imaze iminsi iri kuvugwa. Nta nubwo ari n'iminsi myinshi cyane, ahubwo ni umunsi umwe wonyine, aho ejo hatangajwe inkuru idasanzwe ivuga ko Nyiricyubahiro Musenyeri Antoni KAMBANDA, Arikiyepisikopi wa Kigali, atorewe kuba umukaridinali. Mu by'ukuri rero nyarukiye muri ako gasantere nk'umupadiri ushinzwe urubyiruko muri paruwasi ya Mwange, kugira ngo numve mu by' niba koko abo bajene bumva icyo umukaridinali bivuze. Ninsanga hari icyo badasobanukiwe neza nka padiri nyine, murumva ko ndasigambi basobanuriye. Tubararikiye rero kandi tubahaye ikaze kugira ngo mukurikirane iki kiganiro tujye kikugirana muri kano kanya. Murakoze cyane. Icyo usabwa ni ugukora like, subscribe na share kugira ngo n'abandi bumve icyo kardinali bisobanuye n'icyo urwego rwa Kiliziya ruvuze cyangwa se rusobanuye muri Kiliziya y'isi yose. Tubahaye ikaze rero muri kano kanya. Urubonetse ugiye kutubwira aho urwego rw'abakaridinali ruhura n'urwego rw'abepisikopi, niba koko umuntu iyo abaye umukaridinali abaretse kuba umwepisikopi. Ngaho tubwira uko ubyumva weho. Murakoze. Iyo umuntu abaye umukaridinali ntabwo abaretse kuba umwepisikopi, ahubwo aguma kuba umwepisikopi akaguma kuyobora diyoseze yayoboraga, keretse iyo bibaye ngombwa bikaba agakenerwa ko yajya i Roma akajyayo, ariko ntaho ataniye n'umwepisikopi, aguma kuba umwepisikopi. None umukaridinali cyangwa se urwego rw'abakaridinali rushinzwe iki muri Kiliziya y'isi yose? Uwaba abizi ngaho nadusubize. Abakaridinali bashinzwe iki muri Kiliziya y'isi yose? Hari uwo mbonye wari umanitse akaboko. Ego, murakoze. Abakaridinali bashinzwe gufatanya na Papa mu kuyobora Kiliziya y'isi yose, ndetse ni nabo bari mu bantu bahirwamo mu batorwa n'umupapa. Ninde ushobora kutubwira umubare w'abakaridinali bose bayoboye Kiliziya y'isi yose? Kubera ko amaze kutubwira ko abakaridinali ni urwego rushyirwaho na Papa rukaba rushinzwe kumufasha kuyobora Kiliziya y'isi yose, ninde ushobora kutubwira umubare w'abakaridinali bafatanyije na Papa kuyobora Kiliziya y'isi yose, ashizemo n'abatowe ku munsi w'ejo? Yego. Murakoze. Abakaridinali bashinzwe gufatanya na Papa kuyobora Kiliziya y'isi ni 133. Ejo hakaba hatowe abakaridinali 13, harimwe umwe w'umunyafurika wenyine. Yego, urakoze cyane. Noneho muri kano kanya ninde ushobora kutubwira abakaridinali batorwa mu bantu bameze bate? Yenda arahera uko mbere byari bimeze muri Kiliziya, nyuma nanjye ndibuze kubabwira uko byari biteye. Uwo waba ubizi ashyira agatoki hejuru, noneho atubwire uko abyumva. Yego. Murakoze. Abakaridinali ubundi uko byaba bimeze mbere batorwaga mu nzego eshatu za Kiliziya: urwego rw'abepisikopi,
urwego rw'abapadiri ndetse n'urwego rw'abadiakoni. Ariko ubungubu abakaridinali basigaye batorwa mu rwego rw'abepiskopi gusa. Murakoze. Urakoze cyane. Nibyo ubivuze neza. Wagira ngo nawe urimo. Ariko ikigaragara nuko abakaridinali ubungubu b'abadiakoni batakibaho. Ahubwo abakaridinali basigaye batorwa mu bepiskopi gusa. Noneho n'umupadiri runaka bitewe n'amateka ye, bitewe n'ishyaka agira, bitewe n'uko yitangira iyogezabutumwa muri Kiliziya Gatolika, akaba ashobora guhabwa uburenganzira bwihariye na papa, noneho akamugira umukaridinali. Icyo nakongereraho rero, icyo nabongereraho abadukurikiye muri kano kanya, nuko abakaridinali b'abepiskopi cyangwa se batora abasenyeri nibo bonyine bemerewe gutorwamo no gutora papa. Abo nibo baterana bagatora bakitoramo papa. Ugomba kuba papa rero agomba kuba yatowe nibura na bibiri bya gatatu by'abakaridinali bemerewe gutora nyine no gutorwamo umupapa. None ninde ushobora kutubwira muri Afurika ibihugu bifite abakaridinali ni bingahe? Waba akizi nadusubize kugira ngo tutaza kumva ko urwego rw'ubukaridinali rugirwamo na buri wese. Nubwo ibyo twaganiriye mbere nabyo bibigaragaza, ibihugu bifite abakaridinali muri Afurika ni bingahe? Yego, ibihugu 28 bya Afurika bifite abakaridinali. Urakoze cyane, kandi nicyo rwose. Ibihugu 28 bya Afurika nibyo bifite abakaridinali. Ejo rero hakaba haratowe abakaridinali 13. Ninde ushobora kutubwira itariki Arikiyepiskopi wa Kigali Musenyeri Antoni KAMBANDA azahabwa ku mugaragaro cyangwa se azashyirwa ku mugaragaro muri urwo rwego rw'ubukaridinali? Hari uwaba abizi? Yego, no kugira ngo ndebe niba mukurikira koko. Itariki 28 z'ukwezi kwa 11 nibwo imihango imushyira mu rwego rw'abakaridinali izaba. Murakoze cyane. Ikindi kibazo ndibuze kubabaza, abakaridinali bose mwambwiye ko ari 133, kandi koko nibyo? None umukuru muri bo afite imyaka ingahe muri abo 133? Umukuru muri bo, yego, 97. Afite imyaka 97, nibyo? Urabikoze cyane. None reka mbabaze ikindi kibazo, u Rwanda rubaye igihugu cya kangahe muri Afurika kigize umukaridinali? Ngaho mujujure twumve abari ukujujura. U Rwanda rubaye igihugu cya kangahe kigize umukaridinali? Abakaridinali ni 28 ba Afurika. Ariko birabacanze. Ni cya mbere nubwo ndi umuvumbu. Yego, egera hano imbere tubwire. U Rwanda rubaye igihugu cya kangahe kigize umukaridinali? Ni cya mbere. Urabikoze cyane. Ahubwo igihugu cya 24 kigize umukaridinali muri Afurika. Igihugu cya mbere rero gifite abakaridinali benshi muri Afurika ni Nigeria, ifite abakaridinali 3. Murumva ko rero bo bateye imbere cyane kuturuka. Ubu turatsinze. Muratsinze. Turatsinze. Jyewe nari kujya ngo ndebe ko nakuyobya.
nundi wende ngo namuyobye ariko none twe turi kugira ngo turebe ko kwahuza kandi ko tubizi mwari mubizi mbese iko tubizi muri kunyuma makuru mubizi iko tubizi twewe ariko none tuzi ko yego eh ndo mukubyana kane eh ubwo ndo cha mukumyanze eh none se mukubyana mavande yego ahombaza gira neza wigendere yezu zayisange yego twashaka umuhanzi hano muri kiziga gaturika ari umuhanzi wabo barimo se kwana mutoranya muri twewe oya ndi kuboza nyine hari umuhanzi wabo barimo ngaho mwari kutugutore gira neza wigendere yego ubu tugiye kwakira ikibazo kivutse kijyanye nibyo twahoze turi kuganira ko ngaho kibaze murakoze cyane njyewe ikibazo ndimo ndabaza mwatubwiye ko kugira ngo umukaridinali abe yatorwa avemo papa agomba kuba yatowe byibura na bibiri bya gatatu by'abakaridinali yego no kuvuga ngo yemerewe gutorwa ubore gutora no gutorwamo yego no kuvuga ngo rero mwatubwiye ko kugira ngo umukaridinali yemererwe kuba papa agomba kuba wenda hazamutse umwe umwotsi w'umwe none no kuvuga ngo ni igihe cyose umuntu wese niba hatoye bibiri bya gatatu by'abakaridinali hashobora kuba habonekamo papa habonetse umwotsi w'umwe igihe cyose bo rekamanze ngusobanure rero ibyo by'umwotsi w'umweru cyangwa w'umukara yego nabwo ari imana ibikora nabwo ari imana ibikora kuko n'ubundi n'abatora babara abantu n'abatora babara abantu nukuvuga ngo iyo abakaridinali bagomba gutora no gutorwa mu mupapa bateranye yego bwa mbere bagatangira bagatora iyo bibiri bya gatatu bitahurije ku muntu umwe batanga ikimenyetso cy'uko raundi ya mbere ipfuye ipfuye rwose nta mupapa ubonetse hari uburyo rero bumvikanye bagomba gutanga icyo kimenyetso ni nk'uko no kuri paruwasi saa kumi n'ebyiri za mu gitondo bavuze inzogera abatuye muri ako gace bakamenya ko saa kumi n'ebyiri zigeze za mu gitondo saa sita nabwo zuzuye inzogera ikavuga noneho na saa kumi n'ebyiri z'umugoroba inzogera ikavuga uwo mwotsi w'umukara rero ni ubishinzwe uvangamo produit cyangwa se produit ibura ndabyita ngo kimu kinyarwanda ra uvangamo ibyo agomba kuvangamo kugira ngo bizamure umwotsi w'umukara kugira ngo abakurikiranye amatora haba ku mateleviziyo haba kuri Place Saint Pierre hariya nyine biba biri gukorerwa hafi aho ngaho bigaragare ko mu raundi ya mbere y'amatora ibaye nta kivuyemo ahubwo bakomeza kwihangana bagategereza indi raundi ya kabiri ubwo rero iyo byanga bikunda barakomeza raundi ishobora kuba imwe ebyiri eshatu enye nubwo bitajya bikunda kurenga aho ngaho ariko iyo noneho bibiri bya gatatu bitoye papa kaboneka bazamura umwotsi w'umweru nk'ikimenyetso buriya ureba mwotsi rero ni ikimenyetso ntabwo ari ibindi bindi kandi bigakorwa n'ababishinzwe murakoze ndumva mbasubije okay namwe murakoze turabashimira isanga atari ngombwa atari ngombwa nkuko tubifite mu mateka yacu papa Benedicto wa 16 yavuyeho kandi adapfuye kandi na n'ubu aracyariho na kardinali rero ashobora kujya mu kiruhuko ajya mu kiruhuko kizabukuru ajya mu kiruhuko kizabukuru hari imyaka iteganyijwe noneho muri nkuko uwarumbajije ati muri liturujiya bagira imyambaro yabo yihariye imyambaro yabo yihariye ni nk'iy'abasenyeri isanzwe nk'uko musanzwe mubizi ariko ikizagutandukanyiriza kardinali na papa nuko papa we nka musenyeri yambara kakagofero gatoya k'umweru mu gihe abandi bambara akagofero k'umutuku
abasenyeri bose niyo wasuye Roma niyo wasuye kwa papa buri musenyeri aba yambaye akagofero kumutuku kakandi gatoya katari ya yindi mitre ihagaze mitre ni ya yindi nini ibihagaze noneho papa wakaba yambaye akumweru gatoya nico kizagutandukanyiriza papa na n'abakaridinali cyangwa se n'abasenyeri bamukikije hafi aho ngaho niba hari ikindi ntasubije wongera ukibaza yego bakristo bavandimwe rero mwari mudukurikiye numva tugerageje kubasobanurira urwego rw'ubukaridinali urwari rwo ariko kandi nanone muri kiriziya gatolika y'u Rwanda tukaba twagiriwe ubuntu bwo kugira uwo mukaridinali ni musenyeri arikitibisikopi wa Kigali Antoni KAMBANDA mu kumwishimira rero mu kwishimira ingabire ikomeye Imana yahaye kiriziya y'u Rwanda dukomeze dusabire iyo ntore yayo musenyeri Antoni KAMBANDA kugira ngo Imana imutoye imuhuryo bwose akeneye kugira ngo akenure umuryango wayo imushinze mu rwego rwisumbuye urwo yarasanzwe arimo turabashimiye rero uwo ukomeje kudukurikira ukomeze ukore like share na comment uduhe na subscribe kuri YouTube channel yacu murakoze cyane mwari kumwe na Padiri Florent UWIMANA umupadiri wa diocese ya Ruhengeri mahanga yose ni musingizi imana